Ibihe byiza kuri mwe mwakoze subscribe kuri Evo Entertainment, nizere ko mukomeje kugubwa neza, amahoro y'Imana abane namwe. Ndashimira abantu bakomeje kwigaragaza bakanda kwibuto rya subscribe, bakanda comment, like ndetse bakana sharing iyi video kugira ngo hize kugira ku bantu benshi. Ndabashimiye kandi mbahaye ikaze. Nge nitwa Evo, hano ni kuri Evo Entertainment. Uyu muriba ku mafoto mwite Israel Mbonye, numwe mu bakoze ibikorwa bitangaje, numwe mu bagize uruhare muri industry mu buryo bukomeye mu gihugu cy'u Rwanda. Uyu mugabo niwe uduteranirije ahangaha kugira ngo tugire bimwe tubatangariza mu makuru ari kugenda avugwa hirya no hino, by'umwihariko hano mu mujyi wa Kigali. Hano mureba habiri iki gikorwa kimeze gutya cyahuruje abantu benshi, ni muri Nyarugenge, mu karere ka Nyarugenge, ubwo ababizi bazi ko ari muri Kigali. Ni ukuvuga ngo ni inkuru itari nziza, itashimishije abantu benshi, bitewe n'amakuru yagiye acicikana ku mbuga nkoranyambaga ku bintu byagiye bivugwa kuri uyu musore wacu Israel Mbonye. Yaje gukora impanuka uyu munsi tariki ya 14 kwezi no kwa mbere 2026, umwaka ni wa wundi. Yaje gukora impanuka, yaje guhahamura benshi, yaje gutungura benshi mu buryo butari bwitezwe. Israel Mbonye numwe mu bana bakuze rwose bafite impano yo kuririmba, ndetse bakaza gushyigikirwa n'ababyeyi ba, numwe mu bantu navuga ngo batanga inspiration ku banyarwanda ndetse n'abandi muri rusange. Ibintu barabyaguye babishyira ku rundi rwego. Israel Mbonye yageze muri Kenya yuzuza stade, yageze Kigali yuzuza BK Arena cyangwa se Stade Amahoro, yageze mu Burundi yuzuza stade, yageze muri Tanzania kuzuza stade. Urumva ko umuziki we uri ku rwego rwo hejuru mu buryo yubatse igikundiro cye n'abafana be bakunda indirimbo za gospel. Yafashe ibikombe bitandukanye bigaragaza ko ari umuhanzi mwiza mu karere ka East Africa Community, muri byo bihugu rwose yaje gufata ibihembo bitandukanye bitewe nuko indirimbo ze ziba viral cyane zikarebwa. Israel Mbonye rero kugira ngo muri Nyarugenge haze kubaho ibi bintu bimeze gutya, byaje kugenda gute? Israel Mbonye yaje gufata imodoka ye ajya muri Nyarugenge mu gace ntabashije kumenya neza, agiye kugira amakuru abatangariza, agiye muri project zitandukanye bijyanye na business cyangwa se akazi akora, ubwo nibijyanye n'indirimbo. Gusa ntago byaje kuba amahoro kubera ko imodoka nkuko mubireba yaje gukora impanuka, igonzwe n'indi. Zirana imodoka ebyiri, urabona imodoka imwe yari yatangiye no gushya, aba bari bambaye ibintu b'abapolisi nabari baje kuzimya uwo muriro kugira ngo utaza guteza indi mpanuka hano muri Nyarugenge. Twe turi mu mujyi wa Kigali, twahigereye ariko twafasha amafoto, ntibyaye ngombwa gufata video kuko ntago babashije kubitwemerera. Ngewe rero Evo navuze nti aya makuru ngomba kuyahereza abakunzi ba Evo Entertainment kugira ngo babone uko ibintu biza kugenda. Israel Mbonye ni ukuri akeneye amasengesho yanyu kuko ari mu buzima cyangwa se moment arimo right now, ni moment itoroshye ku buryo akeneye amasengesho ya buri munyarwanda wese ukurikiye Evo Entertainment kugira ngo abashe kumusengera, kuko mu buzima dusanzwe tubamo turabizi ko uyu munsi uravuka, ejo ugakura cyangwa se ntunakure, ariko finally iyo wavutse icyo gikurikiyeho nuko ugomba gupfa. Uyu munsi rero twagiriwe umugisha, Israel Mbonye ntago yaje kwitaba Imana, gusa iyi foto yari symbole yo kugaragaza ko byari bikomeye cyane kugira ngo abashe kuba yanakwitaba Imana, kubera ko yavuye amaraso akomeye, amaraso menshi cyane. Kuri ubu ngubu yerekejwe mu bitaro by'Umwami Faisal, nibwo bari kumwitaho kugira ngo barebe ku buzima bwe bwava mu kangaratete. Nge nitwa Evo, ndabashimiye mwebwe mwakomeje kubana nanjye kuri Evo Entertainment, kandi subscribe ubundi dukomezanye mu yandi makuru. Nababwira ngo muze kugira ibihe byiza.